Charles Paul atubwira "See you again". Umusobanuzi ni Entertainer. Click subscribe YouTube channel. It's been a long day Haciyeho umunsi without you, my friend. ntakubona, nshuti yanjye. And I'll tell you all about it when I see you again. Bino byose nzabikubwira nongeye kukubona. Long way Twaturukanye kure from where we began. kugeza n'aha tukiri kumwe. Oh, I'll tell you all about it when I see you. Nzabikubwira nongeye kukubona. When I see you again. Nongeye kukubona. Damn, Ese knew all the ninde wakwibuka indege twagiye dutwara? things we've been through that I be Uribuka amagambo twagiye tuvugana? talking to you about another path. Uribuka I know we love umubare twagiye tunyuranamo, laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to tugagukundira look at things different, see the mu bigger. buryo wabanagamo ibintu Those were the twe days. tutabashaga no kubona. Pays. Now I see you in Gusa njye ntabwo nzabyibagirwa. a better place. How can we not Kuki tutaganira ku muryango talk all that we got? Everything kandi aricyo kintu cyonyine dufite? by my side, and now you None twaba tugiye kujyana mu rugendo rwa nyuma. Been a long day Haciyeho umunsi without you, my friend. ntakubona, nshuti yanjye. And I'll tell you all about it when I see you again. Bino byose nzabikubwira nongeye kukubona. Long way Twaturukanye kure from where we began. kugeza n'aha tukiri kumwe. Oh, I'll tell you all about it when I see you. Nzabikubwira nongeye kukubona. When I see you. When I see you again. Charles Paul yakuririmbiye nk'akubise I'm the one call away, kuko yakise "See you again". Most important Gusa in life will always be First you the people both in go this out world. your way. Njye nawe twagiye tunyurana mu nzira nini zikomeye, kuko natwe twari dukomeye. Bond and that bond will Right never now. be broken. The love will never get lost. Gusa ntabwo twifuzaga ko twababazanya. And when brothers Urabizi, ubuvandimwe twarashyize imbere, be crossed, established twe twarishyiriyeho umurongo ntarengwa. had to be drawn in that line is what we reach. So remember me when I'm gone. Gusa ndabyibuka, ntabwo nabyibagirwa. How can we not talk Kuki tutaganira ku muryango all that we got? Everything kandi aricyo kintu cyonyine dufite? outside, and now you None twaba tugiye kujyana mu rugendo rwa nyuma. Let the light guide your Gusa way. uzikomeze. Hold every memory as you go. Haciyeho imyaka myinshi. And every road you take Gusa umuhanda wose uzafata always lead you home. uzakugeza mu rugo. Oh, it's been a long day It's been long day. without you. Haciyeho umunsi nakubona, nshuti yanjye. And I'll tell you all about it when I see you. Bino byose nzabikubwira nongeye kukubona. Long way Twaturukanye kure from where we began. kugeza na n'ubu. Oh, I'll tell you all about it when I see you. Nzabikubwira nongeye kukubona. When I see When I see you again. Umusobanuzi ni Emi Entertainer. Click subscribe kuri YouTube channel. Nanjye abafana banjye nzabibabwira nongeye kubabona. When I see you again. Ninongera kubabona abafana banjye nzabibabwira. Click subscribe, abasigaye nicyo gihe mureke gucikanwa. Nababwiye ngo ibintu byafashe indi ntera, ntabwo bikiri bya bindi. Emi Entertainer yarabaziye, yaje aje.